agukoreshe mu ijoro hari ikintu bita ngo ni point de contact hari ikintu muhuriyeho soate yibye umwenda wawe cyangwa umusatsi wawe cyangwa inzara zawe cyangwa amaraso yawe yo mu gihe cy'umuhango cyangwa kandukawe n'amacandwe yawe n'umusatsi niyo mpamvu iyo ugiye muri salon de coiffure kwiyogoshesha cyangwa aba defilize iyo urangije wihakana wa musatsi wose urava ngo uyu musatsi umvuyeho mu izina rya Yesu suwanje kuko upfa kuva bakawutora uwo musatsi yari yo bawukozeho mu ijoro barari wawe nta myenda mwari mwabura ugiye se ngo bayijana ruko ari abakene no bayijana kugira ngo izababere telefone rezo niba gutelefona kuko ari umwambaro wakugiye ku mubiri uritaba dore uko bigenda rero buri cumweru cyose jureba ibintu byawe byagiye cyangwa nibitagiye uvuge ngo umusatsi wanje ndawihakanye inzara zanje ndazihakanye amacandwe ndayihakanye imyenda yanjye ataka intazi ndayihakanye mu izina rya Yesu iyo byihakanye barahuhamagara bakakubura uko niko kubadesha ibi mvuga barabizi Amen. Amen. Rero iyo umuntu w'umunyamahanga achase kuza kukuroga wewe ntashobora kukugeraho mu ijoro baraguha barakuzuminga barangiza ipicha yawe bakayohereza mu isi y'abarozi uwo muvukana agahitahura nayo ikidomekana nawe noneho wa mundi w'umunyamahanga akabwira mwene wanyu ngo ntiza mode passe nijire kuri uyu mundo uko niko umurozi wahanda ashobora kukuroga ntiyakuroga ngo gushobore adaciye muri mwene wanyu niyo mpamvu gucungura byakorwaga na mwene wanyu wa bugufi ayo na realite y'umwuka ni gute rero wagira ngo umurozi w'iwanyu atazagutanga Eh? Aho. Umva mbabwire rero. Birashoboka ko nta murozi numwe we wuzi biwanyu. Ariko dore kubigenza. Uzafata amazina y'abantu biwanyu bose muri famiye. Bashiki bawe, bakuru bawe, barumuna bawe mama wawe papa wawe ntuzizere numwe tubanze twumvikana ntuzizere numwe uranyumva neza papa wawe mama wawe bashiki bawe banyogosenge baramubawe ya famiye yanyu bo mwasogokuru cyangwa kwa papa wawe ubashake wandika amazina yawe nurangiza Burumwe wese were kuri nyoko naso umwihakane. Umubwire ngo njewe ndu wa Kristo. Umukungwe wanje ufatanye na Yesu. Murumva. Bibiliya iravuga mu gitabo cy'Abaheburayo ngo Yesu ntagira isoni zo kutwita bene se. Icyo giye we wavukanye na Yesu. Umukungo wawe nuko akajabika ubusharire data akajabika waramzaye ariko kubwa amagara yanjye no gukunda imana ndakwihakanye nina okoka tangu nibujue Yesu sijajuta sijajuta ninampenda yeye bwana wa maisha yangu bwana sifiwe amen amen tuokoa yule bwana igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije turacyari kumwe namwe nico tugiye kuganiraho kandi reka twongere turebe gutega kwa kabiri rimwe gatandatu munani Uwiteka Imana yacu yatubwiriye ihorebu iti igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije
kumurongo wa karindwi ni muhindukire muhaguruke muje mu gihugu cy'imisozi y'abamori n'ahandi handose ahereranye nacyo muje muri araba no mu gihugu cy'imisozi no mu gihugu cy'ikibaya n'inegebu no mu kibaya cy'inyanja nini no mu gihugu cy'abanyakanani no ku misozi y'Lebanon mugeze ku ruzi rurini Efurata kumurongo wa munani dore igihugu kibashize imbere uragihawe dore igihugu kibashize imbere ni mujemo muhindure igihugu Uwiteka yarahiye basekuruza wanyu Abrahamu na Isaka na Yakobo kwa zabaha n'uruzaro rwabo ruzabakurikira amen umunsi abisirayeli bavuye i Kanani bari bazi iyo bajya ariko bageze i Horebu basa n'abatakaje direction kubera igicucu cyiza ibiti by'ibihuru byari ku musozi w'i Sinai babamba amahema yabo babona imana ivugana nabo batangira kuboha ihema bakora ibintu byose baravuga ngo twagezeyo ntituragerayo turacyafite urugendo icyerekezo cyabo ni Kanani hari ahantu imana yaguteguriye hanyuma imana yababwira ngo igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije yababwiye ibintu bibiri bikomeye ngo nimuhindukire muhaguruke guhindukira no guhaguruka biratandukanye yabwiraga abantu bicaye hanyuma yababwiye ngo nimuhindukire guhindukira no kureba inyuma iyo umuntu yatangiye guhindukira abatangiye kwiyemeza kugenda naho kudahindukira no kuguma hamwe mu mahame amwe ya kera guhindukira ni intekerezo zo mu mutwe zitangira kwibaza ngo ariko ibi nzabivamo ryari Yakobo yarakoze arakoze arakora umunsi babyaye Yosefu ngo abwira n'abani ngo naragukoreye ngo none urwanje nzarukorera ryari yari yahindukiye mu bitekerezo ndagira ngo urebe ubuzima urimo mbere na mbere ubanze ubwange icyakabiri uburakarire uko kurakara no kubwanga no guhindukira utarangiye iyo mibereho utarayinubwa utarumva kubabaye hari ahandi kukoze nta kindi kintu uzageraho umuntu wese nuwo azamutse igihe cyose yifuza guhora azamuka kuko hari ibindi byiza hejuru tuva mu bwiza tujya ubuntu bugeretse ubwiza kubuntu Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Nimuhindukire. Muhaguruke. Muje mu gihugu cy'imisozi y'abamori. Ngo dore igihugu nkibashize imbere. Hari ikintu Imana ivuga ngo guguhe ikindi kagigushira imbere. Ariko siyo ikurwanirira. Irakubwira ngo none ndakiguhaye nawe gira icyo ukora. Hari uruhare rwawe kugira ngo ubashe guhindura amateka. Ngo nimuje mumuhindura igihugu guhindura niki guhindura no kugifata kikabicyawe tugifata ngo baturane nabo urabirukana wowe ukahaguma ibi byanyibukije ibintu bikomeye byanyibukije ko twese turaha hari abandi bantu baryamye mu masezerano yacu bayaguwemo neza natwe turakubitwa mu butayu twicaye munsi y'ubutayu bw'i Sinai tugira ngo twagezeho ariko amasezerano yacu aryamye mu abandi igihe kirageze ngo tuhaguruke tugende tubambure ibyacu Bwana sifiwe hari ibyawe biryamye mu abandi kandi kubibakuramo ntibizakunda kuko babibyariyemo baruzukuruje muri byo nabyo babyita ngo ni iwabo Nicyo kibazo n'uyu munsi kiri hagati y'abapalestiniya n'abisirayeli. Abisirayeli bagize imyaka 2000 hanze bukeye barataha. Bataha basanga abandi baragifashe. Bararwana bakibakuramo. Babigije uruhande. Isirahaguruka ngo ya murekeraho. Hari akandi gace karimo bitanwa ni West Bank k'abapalestini. Ko barashaka kuba igihugu. Ariko Isirayeli yavuze ati none icyacu. Abandi bakavuga ngo natwe twarahabyariye. Nta muntu uzaguha ikintu cyawe ku mbehe mutarwanye barakirya nawe kiramutunze nawe kimubeshejeho arambara nk'abandi bagabo bakagenda ariko ari mu cyawe icyo cyubahiro rero nawe nashaka kukireka
Icyo kintu none cyakukivamo. Niyo mpamvu tugomba kurwana kugeza dufasha amasezerano yacu. Kandi ufite isezerano wese aragiragezwa. Ngo iryo jambo riramugerageza. Yageragejwe n'isezerano. Iyo utaragiragezwa n'isezerano ntaryo ubufite. Umuntu aramubibaza igihe cyose akavuga ngo ariko ngiye kuki? Kuki ibintu byanjye ariko biza bitinze nuko ufite isezerano. Abatari fite ntacyo nyine bararwana nande. Ariko uhora mu ndambara ugera kukindi byakomeye vana urumunya amasezerano. Amasezerano natunga imbwa atunga abagabo. Kandi umugabo ararwana. Imana itumaze kutuzana kuri iyi si. Yaduhaye agakiza ariko ntiyahita tujyana mu ijuru. Ya. Yaravuze ngo nawe nyereka kuri umugabo urwana. Tugomba kurwana kugeza ibyacu bije. Tugomba kurwana, tugomba gufata, tugahindura ibyacu. Kuko hari ahantu izawe biri. Karibu yabwiye Yoshua ngo mbe umusozi wanjye. Undi yari yamugiriye impuhwe cyane, aravuga ngo ariko uri ko umugabo ukomeye w'umunaki afite n'abasore batatu sinzi kuzabishobora. Undi bati wingirira imbabazi di mbe umusozi wanjye. Wa wundi Mose yavuze turi cyagiye mu butayu bw'i Kadeshi. Ibaruneya nyihera umusozi wanjye. Ibyo kurwana si ibyawe wowe bindekere. Imana iguhaye umusozi. Ngo dore igihugu ngigushize imbere. Haguruka urwanire ibyawe. Haguruka urwanire ibyawe Imana yaguhaye. Bwana sifiwe sa. Haleluya. Bamaze kubyumva barahagurutse baragenda. Uzi cyabaye. Imana ibabwira abo bazarwana uko bameze. Mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri karindwi rimwe kabiri. Ate aho mugiye rero ni igihugu cyiza ariko kiryamyemo abandi bagabo. Nakibahaye ariko kiryamyemo abandi bagabo. Gutegeka karindwi rimwe kabiri. Ngo Uwiteka Imana yawe nimara kukujyana mu gihugu ugiye guhindura. Ikirukana amahanga menshi imbere yawe. Abaheti, Abagirugashi, Abamori, Abanyakanani, Abaferezi, Abahivi, Abayebusi. Amahanga arindwi. Akuruta ubwinshi, akakurusha amaboko. Urumva hano Imana imujyana? Hari amahanga angahe? Ryo ni ishyanga rimwe. Ni ishyanga rimwe. Rigiye kurwana n'amahanga angahe? Kandi ngo babarushe iki? Ubwinshi bakabarusha niki? N'amaboko. Ni gute Imana yaduha ikintu kirimo abandi? Nicyo kigaragaza Imana. Ikindi Imana iguhaye kitarimo intambara nta buremere bw'icyubahiro kigira. Ijambo icyubahiro doxa mu Kigiriki ariyo kabod kavod mu Giheburayo ni uburemere ni weight. Uburemere kuremera doxa ni kuremera. Uburemere uko ibibazo bingana niko n'uburemere bw'icyubahiro buba bwihishemo. Ngo hari igihugu ariko kirimo amoko arindwi ameze ate? Akomeye kandi menshi arakurusha iki? Amaboko. Ariko humura nakiguha. Tureba ingabo ziri imbere nyinshi. Tureba ayo moko menshi. Gendera ku ijambo ngo nguhaye igihugu kigushize imbere. Hari ibyo Imana yakuvuzemo. Yakuvuzeho ku buzima bwawe. Nutarwana uzasa n'aba bagabo bapfuye bagitegereje ibyo basezeranije. Bamaze kubona bashaje baravuga ngo reka turabashitsi nabimukira ngo batangira kubipepeya bari kure. Yesu sindi wo gupepeya amasezerano, ndi wo kwinjira mu masezerano. Hari ibintu bituma amasezerano agera. Utravaye umubiri wawe, ugatravaye umwuka wawe, ukegera Imana cyane, ukirinda ibyaha, ugakiranuka, ukabinyangamugayo, ukavugisha ukuri, ukanga amafuti. Ibyo nibyo bitravaya, ibyo nibyo bikora, izo ni imbaraga isi itagira. Iyo uzifite winjira hose. Isi ifata mpiri abarya ruswa kuko nayo irya ruswa. Isi ifata mpiri ababesha kuko irabesha. Isi ifata mpiri abariganya kuko irariganya. Ntushobora kuyicika ngo ugere mu masezerano. Ariko iyo itagufite, Yesu aravuga ngo umwami w'isi araje ngo ariko ntacyo mfitemo.
umuntu aratravaya karakteri ye umutima wawe ukawukora ukabona ikintu utagifite atari icyawe kikagutera amerwa ariko ntukirye nubwo waba ufite inzara ukavuga ngo nakubonye ariko sinkurya kuko ndaharanira amasezerano ndaharanira ibiri imbere umuntu wese wese yifuza kuba umukiranutsi n'igisambo kifuza gukiranuka kuko iyo kimaze kwiba gishakisha umukiranutsi ngo akibikire kiza gishakisha utiba ngo akibikire kandi kivuye kwiba ngo bitu byangu bana sitabiwe aka kayole kayole asigaye hatuwe kera kayole ibintu byose byizwe mu mugi warabikurikira ukajya kubisaba ngo mungurishirize bakagucyakindi cyawe kijya cyawe mwarahinduye eh ubu harahindutse ni sowetu yarahindutse ntimurebe imbaraga zo guhindura ibintu mwarahafashe bwana sifiwe saka umujuri igisambo kiriba kigashakisha umukiranutse nkumbikira kuko nacyo ntizitikiza ibindi bisambo iyo ufite gukiranuka muri wowe abantu bifuza kumera nkawe iyo uri umugabo w'ukuri bifuza kumera nkawe uca kubana ugaca ku badamu ugaca ku bagabo ugakomeza uri wowe iyo wakomeje uri wowe uri umu authentique abantu barakwifuza kandi aba authentique ni bakeya ni benshi twasanze muri bibiri ariko nibake bavuze ngo munyigireho nibake banditse babwira abantu ngo munyigireho abo bantu bibiri iravuga ngo iyi si ntiyari iyabo ntibari abo kuyibamo kuko barayihindura bakayisabota yaje kubafata igasaka kandi bafatika Yesu yabibwiye Nikodemu ngo bameze nk'umuyaga ngo ntibamenya aho ugenda naho ujya babona gusa ibiti bigiye donc umunyamwuka inyangamugayo umukiranutsi ntafatika kandi abantu bafite uwo mutima barakubita bakinjira mu masezerano bwana sifiwe amoko arindwi ngo akomeye niyo muzatera binjiye muri ayo moko kwa arindwi Isi ya none ubwo ndimo ndavuga itoro rya mbere ari ryo ry'Abisirayeli. Iryo toro ryabo ryari yobowe na Pasteur Mose. Ryinjizwa na Yoshua mwene Nuni. Ikanani ryagombaga kurwana n'amahanga ngahe arindwi. Ayo mahanga arindwi ni picha ya sisteme y'imisozi irindwi iriho muri iki gihe mu gitabo kizahishuwe 17 ku murongo wa 9 bibiliya iravuga 17 ku murongo wa 9 ngo aha niho hakwiriye ubwenge n'ubuhanga ngo iyo mitwe irindwi niyo misozi irindwi uwo mugore yicaraho amahanga arindwi n'imisozi irindwi kwebwe bo barwanye n'amahanga arindwi ubu ko turarwana n'imisozi irindwi ngo yicaweho n'uwo mugore umugore bibiliya ivuga aha ni antikristo ni imikorere ya antikristo iri muri iyi si iyo ni imisozi irindwi kugira ngo tubashe kwinjira tuyikubite bwana sifiwe tugomba kuba dufite imbaraga z'umwuka kuko bariya uwo mugore wicaye kuri iyo misozi nituvuga umugore ntimwumva umugore ufite ubugore w'umugore oya ni umwuka ni imikorere ya antikristo yicaye ku misozi irindwi itorero ry'iki gihe rirahangana n'iyo sisiteme itorero rya Musa ryari muri hangana n'amoko arindwi turarwana n'imisozi irindwi uranyumva neza bwana sifiwe imana iraguhamagarira kuvaho kugira ngo wigire ku musozi wawe vuga ngo umusozi wanjye nizo Kalebu yabwiye Mose nako Yoshua ngo mba iki mbiki subira mu mba umusozi wawe uruzi ko hari ya umusozi wawe urahari bwana sifiwe sana satani yafashe iyi si
cyangwa system ikomeye mu gitorero ry'uyu munsi risa naho ritakigira imbaraga kandi ryarubatswe ku rutare awa marembo y'ikuzimu atazanyeganyeza ariko iyo tureba Kristo wacu arakomeye ariko abakristo ni abanyentegenke ni gute umugabo yagira ingabo zidakomeye agakomeye Yesu narimo ashaka abakristo ubu ko arashaka abasirikare Paul yandikira Timoteo ngo uzaba umusirikare ngo kuko na musirikare ujya mu byiki gihe ngo bakinejeje seguze ngo ndagusaba ngo umusirikare Yesu Imana irashaka abasirikare abasirikare saba guhora gusabaganya ngo bazaje mu ijuru nabo gufata imisozi yabo mbere yuko ijuru riza abasirikare nabahindura imisozi yabo ijuru ubu Kristo nyabo Kristo n'ubu Kristo bwimika Yesu mu mutima bukamwimika no kubutaka uriho kuko Imana ikorera muri banki ibamo Imana ikorera muri polisi Imana ikorera mu basirikare Imana ikorera mu badepite ntawe itaba ubwami bwayo buba hose ubwami bw'Imana burenza gakiza umuntu akizwa bujya no ku mikorere y'ibihugu uko ibihugu bikora uko ibihugu bibayeho system igahinduka uzi impamvu mu mbabare gatoya twahunze ibihugu byacu system ni mbi Sisteme ni mbi nubwo wari umunyabwenge tubasha gukora muri sisteme ugomba kubanza kurwanya sisteme kugira ngo ubashe gukoresha ubwenge bwawe aho hantu niyo mpamvu Musa yabanje kwiga sisteme kugira ngo azabonye uko ayirwanya Bwana sifiwe ubu ndimo ndavugana n'abakristo Imana igiye guhindura abasirikare ibintu byawe birafashwe kuko wanze kuba umusirikare Taho umukristo atandukane n'umujeshi nyimuko wa jeshi uzarebe n'abantu babaye abasirikare bagira umutima kuruta abasivile abasivile n'abanyabwoba twaho umwuka w'igisivile udusubiza mu bwaho twaho umwuka w'igisirikare utwambika imbaraga Bwana sifiwe. Kugira ngo duhindure tugomba kuba dufite umwuka wa gisirikare uhindura amateka uhindura ikirere uhindura imikorere Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Impamvu Imana yari igiye kwirukana aya mahanga niki kugira ngo iyaha abandi aya mahanga irimo sisteme ya satani yarimo imikorere ya satani Imana yasabaga bo kubuyimura iyo sisteme ya satani bagaruwe sisteme ye bakure uwo mugore antikristo wicaye kuri iyo misozi irindwi bahimike kristo kristo ahinduka umwami gute ya kwa kabiri gice cya 18 ku murongo wa 9 no ku murongo wa 14 umva uko bibiri ivuga ngo numara kugera mu gihugu uwiteka imana yawe iguha tuzige gukurikiza ibizira bikorwa n'ayo mahanga urumva imana irabona ko ari amahanga arimo ikibazo ari muri sisteme ya satani ya antikristo ngo muri mwe ntiyazabone kukisha umuhungu we cyangwa umukobwa we mu muriro cyangwa ukora iby'ubupfumu cyangwa uragurisha ibicu cyangwa umupfumu cyangwa umurozi cyangwa umwambuzi cyangwa ushikisha cyangwa uragurira abantu bizababaho cyangwa umushitsi kuko ukora ibyo wese ariko izira Uwiteka yanga urunuka kandi ibyo bizira umve ngo nibyo bitumye Uwiteka Imana yawe izirukana ayo mahanga imbere yawe 13 ngo wowe utungane rwose kuwiteka imana yawe 14 ngo kuko ayo mahanga uzahindura yumvira abaragurisha ibicu n'abapfumu ariko wowe uwiteka imana yawe ntigukundira kugenza utyo Bwana sifiwe sana donc turabona de royaume ubwami bubiri ubwami buri imisozi irindwi iyobwe na antikristo turabona n'ubundi bwami buraha bugomba kuyoborwa na Kristo hagomba kuba rero intambara hagati ubu bwami bugomba gufata ubu bwami buyobowe na satani bukabuhindura iyo niyo misiyo Imana igufasha igusaba gukora tugomba kwinjira mu ntambara kandi tukanesha
umva ayo mahanga ko ararindwe n'abaheti abambere n'abaheti abaheti bakoraga iki abaheti bari bafite ingeso mbi cyangwa se icyo bakoraga kibi cyane kwari ugusebanya abaheti base ubwoko bw'abaheti bwari specialize mu gusebanya gusebanya niki kugambana kuvugana nabi ye kubeshyera abantu kugambanira abantu nicyo abaheti bari bashoboye cyane bagiraga daimoni yo kukubeshyera abantu bakabyemeza ugapfa donc umuntu akarari wawe agasiga guteranyije na quartier yose akagenda niwo wari umuco w'abaheti uyu munsi umuco w'abaheti ni uwuhe uyu munsi ni itangazamakuru rya none itangazamakuru riragusebya ukagwa rishobora kugushindura utariwe amakuru yose mubona nayimpuha amakuru menshi mubona nayibyago kabaye byacitse nta makuru yo kuvuga ngo havutse impanga zibiri hari umugore wabyaye abana batatu hari umuhanda bakoze mwiza baguye imodoka yahiritse abantu bahora muri mu bintu bibi gusa uwo ni umwuka w'abaheti tugomba kwirukana nk'abasirikare uwo musozi w'itangazamakuru tukawuha abana b'ima dukeneye abana b'imana bafite umuhamagaro w'itangazamakuru kugira ngo bafate uwo musozi bavuga amakuru yubaka amakuru azamura amakuru arema amakuru meza atanga ibyiringiro abantu kwizera haleluya icyo gihe nitubwire abakobwa n'abahungu b'abasirikare bahagaze kuri uyu musozi w'itangazamakuru wa mudayimoni wa antikristo azava wanasifiwe sana wanasifiwe uyu musozi urakomeye ku isi mwabonye ukuntu bakoreye pibisite covid mwarabibonye ntacyo mvuze ariko iradiyo ryose televiziyo yose ikintu cyose ebola yigeze ikorerwa iyo pibisite sida yigeze ikorerwa iyo pibisite kanseri yigeze ikorerwa ibyo ziriya ni imbaraga zitangaza amakuru itangazamakuru amaradiyo yatangiye ryari twe muri Afrika kugira ngo tugire gushikure gushiraho amaradiyo amaradiyo yatangiwe n'abanyamerika bahanganye n'abarusiya icyo gihe bakoraga icyo bita propagande kugira ngo abantu bamwe bajye inyuma y'ibihugu by'abanyamerika biariye n'abakapitaliste abandi nabo biariye n'abande n'abakomuniste icyo gihe noneho bazana amaradiyo nicyo gihe sauti za Ujerumani zaje nicyo gihe haje za France Inter nicyo za Voix de l'Amérique ni gute iradiyo ryo muri Amerika tujyumva iwacu ni gute iradiyo ry'abongereza rizi iwacu murumva icyo bashakaga kugira ngo nditwumve ibitekerezo by'abarusiya bakaduhoza mu matwi indirimbo z'ubufaransa indirimbo z'ibyongereza amaradiyo akavuga ibyo muri Amerika ariko kugira ngo batubuze iby'Uburusiya abarusiya nabo baragenda bifatira ibihugu by'abapolitike nka Angola nka Mozambique na za Tome Principe Sao Tome Principe bariya barabafata nabo na za Guine barabafata babashiramo amahame y'abakomuniste nabo nta yindi radiyo bumvaga nta yindi radiyo donc amaradiyo yazanywe no kugira ngo twumve ibitekerezo byabo amaradiyo yarakoze cyane igihe cya Hitler yica abayuda niyo bakoresheje niyo batanga icyo bita propagande manifesto ya propagande aho yavuga ngo ugomba gusubiramo kenshi ikinyoma kugira ngo ikinyoma gihinduke ukuri no kuri guhinduka ikinyoma ngo iyo ugisubiyemo kenshi gihinduka ukuri niko bimeze ikinyoma cyasubiyemo kenshi gihinduka ukuri donc iyo niyo ari propagande ya Hitler radio na televiziyo rero biza byo noneho bitubwira uko abantu bagomba kumera murabona ibintu by'abakobwa bari bo bihindura abahungu n'abahungu bihindura abakobwa ntimubimenye hataba radio na televiziyo biriya nibyo byirirwa ngo ngo bongeye kurongorana kandi ngo ngo perezida wo muri Amerika Biden yashizeho muri buri ambasade yose umuntu ugomba kuburanira abatinganyi
Donc, buri ambassade yose uko bagira section ya visa ya cooperation hariho nuwa droit de l'homme ushinzwe abahungu cyangwa abakobwa bifuza guhindura igitsina. Donc iyo ni police bashizeho. Iyo ni extreme abagoshe. Izo propaganda ko zira kugwana abandi n'ibinyamakuru na radio. Muzi filme za Hollywood. Abastare bakomeye bariho muri Hollywood benshi n'abagabo bigiza abagore n'abagore bigiza abagabo. Abandi noneho babuze icyo babaho noneho baba donc sinzi icyo bari cyo kuko ubu babita LGBTQI bagenda bongera inyuguti L lesbian gay LGB bisexual no kuvuga ngo wa ushatse wa umugabo mukanya kama mukanduka ibu mugore wahindura ukushatse LGBT abanga bana ba trans abana bamaze kubikora barakijijwe nyuma yo kubikora barakizwa baraza ngo baje mu makorari abana ngo babahudumu barakijijwe kuko nashobora kongera gusubirayo ngo yihindure kizaba ibi ni ibazo isirimo icamo. Ambo, abona aba transgen, abandi ni aba Q. Q niki ni question. Aba kirimo bibaza ngo se ndi igikinje. Abona abo barahari. Ibi ni ibintu byinshi barimo bagenda bagerekaho buri munsi. Ariko ikibihe imbaraga ni itangaza makuru. Bwana sifiwe. Nkitoro rya Kristo dukeneye gushiraho abatangaza makuru beza. Muzi abatangaza makuru muri Bibiliya ni bande? Ni abahanuzi. Burya abajurunaliste ni abahanuzi kuko nibo batangaje amakuru yo kuza kwa Yesu batangaza amakuru y'ijuru babwira abantu ko bagomba kwitwara abo ni abahanuzi burya abantu babwira umuhamagaro witangaza amakuru baba muri kategori imwe n'abaprofete n'abahanuzi ariko uyu musozi wafashwe nabande n'abaheti Imana yabwira ngo mugende mukwita abaheti mu bakure abaheti b'uyu munsi reka natwe tubasenye mu izina rya Yesu duhamagara gutsinda abaheti tukimika abana bacu ku musozi witangaza makuru hey abasore bafite itangaza makuru mu mitima yabo nibande bashira amaboko hejuru mahaguruke mbasengere gatoya Imana ibuzuze imbaraga muhike uyu mudayimoni muhagarire mu mbaraga mwinjire mu oh Jesus muzamura amaboko yanyu n'abandi bari hari reka tubasengere uyu muto abaheti tukubite hasi bazaduhagararire bazavuga amakuru meza amakuru hey ngo mbega ibirenge byiza bizana amakuru meza byamamaza iki amahoro haleluya aba ibirenge byabo ni byiza turahanura ibirenge byanyu turahanura akanwa kanyu ubwenge bwanyu muzandika ibikwiriye muzabahanuzi bakwiriye oh haleluya hey Bwana sifiwe. Mana ubagira abahanuzi b'iki gihe. Nibandika, nibakora inkuru, nibagira bazamura itorero, bazamura ubwoko bwawe. Buzuze iki kirere umugisha wawe. Inkuru z'impuha n'izindi zose zibave mu kanwa. Inkuru z'ibinyoma zibave mu kanwa. Bandika inkuru authentic. Imana ibahe umugisha. Bwana sifiwe sana. Umusozi wa kabiri ni wabagira abagira ugashi. Ngo muzirukana abagira ugashi abagira ugashi n'ubundi bwoko bwa kabiri ubu ni ubwoko bwa politique abagira ugashi akazi kabo kwa rukwirwa muri politique politique yo gucamo kabiri kugira ngo bategeke politique yo kunyaga amatongo no kwiba imbibi bakagenda bagakuraho urubibi mu ijoro bakarushinga hariya ubu ari umuko abagira ugashi ngo muzirukana abagira ugashi mwari muziko iyo bavuga ngo yano mu nguriye ngo ngwagira politique baba bavuga ko agira iki ikinyoma oya gira mahimba gira politique kuko tuzi ko politique ari iki ari cya ariko mu byukuri politique si cya gusa nuko uyu musozi wafashwe n'abagira ugashi abagira ugashi baragenda muri politique aho kwerekeza abantu imbere bakabasubiza inyuma aho kuyobora abantu bakarya ibyabo aho kuzamura abantu bakabamanura Yesu yabibwiye abigishwamwe arababwira ngo ngo ndifuza ko bakomeye muri mwebwe ngo babagaragu babande ngo kuko bami b'iyi si
ngo bagira gute bakandamiza abantu ngo sinifuza ko ari ukomwe mu bigenze abami b'iyisi ni bakorera abantu umwuka wabagira ugashi ni umwuka wa politiki muziko politiki ikomeye ku isi hari ibihugu bikomeye kuri iyisi nibyo bizabategeka uko isigenda uko isigomba kumera iyo abanyamerika bataremera abanyaburayi ngo bemere abafaransa badage uburusiya bwemere chine yemere ibyo bintu byo bitaracamo Bilderberg abo ba Bilderberg nibo bafite ubutunzi bw'isi nibo bategeka banke mondiale nibo bategeka FMI nibo bateganya igimpunzi zizavaza kajya hariya nibo bateganya umubari w'impunzi uzajya muri iki gihugu nibo bateganya ni kuki impunzi zose iyo zije Norvège ivuga ngo ndatwara Suède ese nimpuwe no nibyavuye Davos Davos kavuga ngo muzajyana ibihumbi bitanu Davos kavuga muzajyana miliyoni Davos kavuga Amerika uzatwara Canada uzatwara ukumva ngo nge bantomboye muri Canada ni Davos Donc politique politique hariya baricara bagapanga ngere mbabwire akanama gakomeye iyo Bilderberg ibamwe bice bitatu muri interesse mbivuge aba mama muri ako muranyumva sawa Mumbabare mbivugeho kugira ngo mujye mumenye ibintu. Mama mukecuru kurabyumva? Kurabyumva ma? I Davos ni mu Busuwisi. Mu Busuwisi ni Buraya. Mu Buraya nuzumva ma? Mu Buraya naho nuko. Okay. Mufite bakecuru ba intellectuel hano? Ugira ngo yageze Nairobi gute? Nubu intellectuel. Ugira ngo wavi wavuye ukagera utaramu intellectuel jamais bavuga icyongereza ah nibyo cyababwira bari muri America mwa good morning mwa mbiyo bread barayimenye bakayibaha bread n'umugati akabwira umuzungu mbiyo bread ahusha bazi icyongereza barakibye None se niko bimera Idevose habamo inzego eshatu hari urwego rwa mbere ruzi ibyo bakora urwego rwa kabiri ruzi bikeya ku bya bakora urwego rwa gatatu tibazi ibyo barimo aba nibo benshi nibo baba muri mu byo bita ngo ni bajya mu byo bita ngo ni economic forum forum economic aba nibo bajya nibo babatekinze bajya kwiga ibya banke mondiale ko bazatanga amafaranga muri fonds monetaire muri FMI donc nabatekinze bacyo bagendayo ariko mbere yuko ibyo biba ndimukabivuge harumu umuntu wari ukomeye cyane muri gouvernement y'uyu mugabo cyuye gihe muri kirya gihugu ndavuze mvuyemo murakize Impamvu nanga kubivuga gutyo nuko ubu ngubu kuri aya ma video iyo tuvuze ayo mazina ubutumwa bararufata Murumva wa musozi Okay Hari amajyamba amwe iyo tuyavuze barayafata ubwo butumwa ndi butambuke Ndaza kubabwira impamvu tugomba kugura amasatelite yacu mu kirere Dufite iyo projet yo kugura satelite zacu kugira ngo tuzigire ama YouTube yacu atacha kuyaba Bwana sifiwe. Noneho muri icyo cyumba cha donc bose bagiye Davos ari benshi ariko hari cyumba kiza cyicaramo babagabo. Umwe rero mu bakonse b'uyu mugabo cyuye igihe arakijwe kandi yari yahawe briefing n'abapasteri bamwe aho muri icyo gihugu ntavuze kuzamenya aho nwayo ya Bilderberg yateraniye
none bamurangiye aho bakunze guteranira yari umuntu ukomeye yari umukonseye wucuye igihe aragenda arinjiye ageze ku muryango abasekirite baramuvuga ngo urinde arababwira ati njye ndi konseye wa kanaka bumva icyo gihugu baratinye aberekanye karte ye ariko ageze imbere asanga hicayemo abagabo abo bita ngo naba think tank bisi abo nibo batekereza ngo ni gute Kongo tuzayigira imyaka 50 iri imbere abo nibo batekereza ni gute Afrique du Sud izamera abo nibo batekereza en fait gufungurwa kwa Mandela bari barabitekereje i Davos igihe cya Gorbachev n'igihe cya Bush mukuru bavuga ko mu mwaka wa 90 Mandela azafunguka namara gufunguka binjiza icyo bita muri Afrika multipartisme za MPR zishire za mouvement zishire haza mashaka yose bigena ibyari byarateguwe muri za 90 ikindi cyagomba kubanziriza kwari ukugwa ku rukuta kw'i Berlin rwa rukuta rw'i Berlin rwo mu Budage rwaraguye bakuramo communisme na capitalisme ubudage bwagendera ku mahame y'ibihugu capitalisme ndetse n'ubudage bundi bwagendera ku mahame y'Uburusiya bemaze kugwa Gorbachev aramukanya nande aramukanya na Bush muri 90 bakoresha ijambo rivuga ngo nouvelle ordre mondial ngo twinjire mu kindi kinyejana isisha hanyuma Gorbachev w'Uburusiya yarafite icyo bita leta zunze umwe z'abasoviete URSS donc byari bihugu 13 byari igihugu kimwe bikagira nibindi bibishigikiye kaza Rumania kaza Bulgaria kaza udugu twinshi twari tubishimakiyeho en fait icyo gihe baravuga ati sasa cyagihe twavuze ko isi tugomba kwireka ikajya muri demokrasi intambara yacu y'Abarusiya n'Abanyamerika tuyihagarike yari intambara y'ubutiti barwana ariko mu kunekana gusa icyo bakoze bavuga toke nitujya gukuraho ko murumva ibyo mvuga nitubikuraho ibi bintu ko dufite abantu twari twarahaye amafaranga twebwe abanyamerika ngo badutumikire nk'abamubutu tuzabigenza gute turabarekura turamusaba akureho MPR nicyo gihe bahamagaye Tshisekedi aja i Washington kumwumvisha ko agomba kuba premier ministre ariko agomba kumvira amabwiriza y'abanyamerika Tshisekedi arayanga yanze agaruka ikinshasa bamukura ku premier ministre kuko n'abanyamerika babimukuyeho yari yahawe ubutumwa na ambassadeur Richardson niwe waje ambassadeur Richardson aramubwira ngo wowe urakora ibi n'ibi n'ibi nubyanga tuzaba premier ministre bati kuko Congo turayifite si yanyu ni yacu Tshisekedi arakara cyane aravuga ngo baso barahabaye bati nuko tubwiye uzafuta abaye president nshobora no kubabwira impamvu uyu we yabaye ariko sibyo ndiho no ntimuri aba politisi mwe mwaje kwiga ijambo ry'Imana hey hallelujah hari abantu baje muri politike batazi iyo biva n'iyo bija ugasanga umuntu yahiye umutwe ko aravuga ngo BBC yavuze wa BBC ivuga iki politike ibera handi uyu ni umusozi w'abagira ugashe Imana yababwiye ngo bafite amaboko muzabarwanya ndabadepite ngiye kwiyamaza muni vote tukuvota uziki vraiment kasubire kuri yango narimo avuga kuri Gorbachev hanyuma ndagaruka i Davos mu nyibutse niwe hanyuma baricara bavuga ngo mbere y'ikintu cya mbere tugomba gukora pression yabanje kubaho gatoya mbere yuko Bush aba perezida ku ngoma yari Reagan perezida wa Amerika none icyo gihe abirabura b'abanyamerika bari bakomeye cyane barimo barwana kugira ngo bafungure Mandela bararwanye cyane nicyo gihe ba Desmond Tutu bazaga bakaza muri Amerika bagakora ama fundraising za Michigan bakamanuka Atlanta hose bagenda bavuga ngo mudutabare abirabura b'abanyamerika barasara basaze Reagan agira ikibazo tugomba kurekura Mandela kuko Mandela ntiyarabushwe n'abazungu muri South Africa no yarabushwe nabo mvuze ya mahanga akomeye babagira ugashe
tugomba kubarwaye twahawe imbaraga ariko buryo turwana susu gupfa kubyuka gusa ngoko ndavuga ku maradiyo kuri ya dasakuza asakuza iki ingungura yuzuye ntisakuza harabakora mu ibanga kuko politike iraturengeye abayikoresha n'imbaraga z'umwijima ngo na mahanga araguza kandi agaterekera ngo nimugerayo ntimuzakorane nawe muzabarimbure ngo kandi ntimuzakore nk'ibyabo aba bararaguza baraterekera bakorana n'imyuka mibi satani nubabwiye ibyo bakora iyo niyo politike yise uwo numuka wabagira ugashi ereza ibihugu by'abandi imyaka ijana iri imbere mukabona ibirundi bicamo mukabona abanyabwenge ntacyo bakora ariko si bo bafite imbaraga mu cyongereza babita papete n'ibipupe kujya umwana akinisha igipupe akagira ngo twakinishaga inka kera inka z'ibiti ijya ni papete aba mubona bazi imbere akavuga ngo ndategetse ndavuze ni papete ni inka z'ibiti uwaciye igiti cy'inka y'igiti ari inyuma yacyo twasigaga tuzitondesheje umurongo tukazireba turi hariya voilà nuko aba mubona ngo na ba politiciens barakomeye ni zanka ziri ku mirongo iyo ushaka gukubita ni hahandi ariko ndi wahakubita utabarimo ndababwira izindi imbaraga tubakubitisha anyway nge ndimo nigisha ku misozi irindwi n'amahanga arindwi sindi muri politique abanyumva mwese pardon ko ndavuga gusa ni mufano tu ni mufano tu amen amen hallelujah mirongo icyenda geze Gorbachev perezida wa URSS ahura na Bush perezida wa Amerika inshuti ya Mobutu murabyumva yaragiye kumurekura ariko ku ngoma ye ntiyabitinyuka abisigira Clinton kuko mu butore yaramuhaye zahabu nyinshi na diyama muzareba amafoto ye ari mu mapale mu maferimu mu maranch amaferimu akomeye y'inka yo kwa Bush mu butore agenda akambara ikabutura bakagenda nawe arababwira ngo mwitonde gato manda yanjye izarangira hanyuma uzakurikiraho muzahite mudeklara multipartisme ariko byari byarangiye muri 90 birangiye bakuraho Berile Mandela baramufunguye hatangira kuza ibyama byinshi muri Afrika twari tuzi ko haba empire gusa mu Burundi twari tuzi ko haba iki iporona yonyine mu Rwanda hari iki emerende muri Kenya hari iki kanu munabisikia naho iwabo hari ibindi byinshi ariko hano bari baremeye perezida umwe ko agira icyama cyose kugira ngo bajye bamubwira ibyo gukora ikibazo bari bafite rero bamaze gutanga multipartisme ni gute Mobutu bamureka mu buryo bw'ikinyabufura bohereza ambassadeur Richardson kujya kumubwira ati none wewe vaho ku mahoro wabaye inshuti yacu tidushaka kugukoza isoni reka ndekeraho yakozwe n'iki why ntavuga byinshi njyewe ko ndigisha ijambo imisozi irindwi bwana sifiwe wa mugabo rero aji divorce aho arinjira baramubona bamaze kumumenya asanga ari abagabo bakomeye batazwi ariko bafite ubutunzi bw'isi abo nibo baguriza ibihugu nibo kuguriza ibihugu ntibaza baguriza umuntu no baguriza ibihugu bakavuga ngo iki gihugu
tugihe imyenda kugahayo ukayifata wanababwiye ati nabonye ikinongo cya diyama nyishyuye ngo ya imyenda abanyafrika bafite ntibananiwe kuyishyura ariko banze kuyishyuza kugira ngo abana babo n'abuzukuru babo bazakomeze babohwa nawe aho warundi musozi nari butinde ariko ku musozi wa politike noko ari injira sanga barimo barategura nanyumva ndabivugira muri umarenga de ko de vi de chu de mi de ni de tche de nda de ko de vi de chu de mi de ni de tche de nda ok mwarabzi bagiwe de mu de mvi de che ok ibirimo bibi uyu munsi naho byarimo bitegurirwa tibibaho nubwenge buri uyu munsi ku isi yose yaba muri ibiturimo babandi ufite amatwi yumve umusozi wabagira ugashi ukeneye bande ukeneye ba Yosefu ukeneye ba Danieli ukeneye ba Daudi ba Mordekai ba Esteri murahari uzi icyo bakora baragenda bakinjira mu indani kuri babandi bafata ama decision bakamenya uko bakora abo ni ba Nehemia akaba ariwe bagaburira umwami akumva burya abakozi bo mu rugo bazi ibyo muvuga abagemurira afungura mukagira ngo ni igipfu naho ko arumva ibyo mavuze ndetse akitinza akazatora utuntu tutahari kugira ngo ayumve nawe uko wikiriza yara akaba yabimenye byose akamenya ibyo mwavuze niko ba Nehemia bari bameze ni gute iwacu tuzahubaka tutaragera kuri bariya batubujije kubaka nicyo cyatumye baba bajya hariya ariko kuhagera ntibagejwe n'ikindi babanje kuba baboyi n'abazamu ntabwo ari abayuniversiteri ngo twize za teoloji za droit deje baragutinya ariko ugenda uza n'igipfu cy'umugore gusa kaza kubura gutya bakavuga igifaransa ndibazi kukizi bakavuga icyongereza bakubwira ngo s'il vous plaît ugakomeza ugenda ngutumva ngo weye je ne comprends pas français. Je ne comprends pas français. Je ne comprends pas français. Byari bitabo sebye byari iby'ibwami yagendaga mu ijoro akarara asoma ibitabo ngo arebe uko iwabo bazataha ariko yageraga gute atarimo indani uricara gusa ugatorera ukarya ikigori hano umoja ngo nzakiza kongosha wowe gute uzayikiza gute uzi uko bigenda ni bande ba decida d'abord kuri kongo urabaza ba decida Musa yagize imyaka 40 arimo amenye ido n'ido gibwami uko bakoloniza abantu uko bazabo bahabene wabo uko badateguye kubarekura byose atangira no kuzavuga ngo twice umwe umwe niyo yari programme tuye twice umunyegiputa umwe umwe turebe ko tuzabikiza Imana iramubwira ngo no pake siyo uko bigenda uzapfa kare ugomba kubyutsa network ya ba Mose
kubyutsa network yaba Yoshua kubyutsa ba Yosefu ni benshi bice Yosefu umwe abandi jana bagasiga umusozi wa politique si umusozi wufa kugenda gusa n'amazuru gutya gusa baraguturitsa ntumenyege waturiki kuko iriya ntebe bose barayishaka uriya mwanya barawushaka hari ahandi bose barawushaka sukumenya kuvugira abaturage bikugeza hariye nukumenyana nabo batumye abaturage bamera gutyo muribuka Absalomo yirukana Daudi haza umugabo witwa Hushayi yababaye cyane ngo nanje ndagusanze Daudi yamubwiye iki ko na winsanga uranshaka wiki genda uje kwande kwa Absalomo uje mu bandwanya nawe ugende ni bantu kuntuke kabiri niba vuga ngo Daudi uvuga ngo cha Daudi ari kumenya ibiriyo kugira ngo urogoye imigambi ya Hitofeli zari strategi za ba Daudi zo kurwana yari yanze kurwana n'umuhungu we ariko amurwanisha inshuti ze umugomba kubaka network y'abantu bajya mu ba decision makers abantu ba decider apani miyanya kandi abadesida sabagaragara nabwiye aba bene data tujeje ubundi twakiye kuri Nyayo House murayibuka iriya nzu ndende icyo gihe hano muri Kenya baguhaga visa y'amezi atatu yarangira ugasubira kuri immigration bagahuka indi amezi atatu iyo amezi atandatu yashiraga wagomba gusohoka uja kumupaka ukinjira Uganda ukararugarutse kandi bakakongera ngeta faranga narifite amezi atandatu yashize ndavuga n'umukozi w'Imana reka nje kuri Nyayo House mbabwire bapfe kunyongera bicitegeko ndagenda mpageze kuri gishe kuri immigration umugore arareba arambwira ngo we nguzi kuri iregare muri iki gihugu kandi cyo gihe barafungaga cyane gica muzehe moye mwemwaje mu gihe cyiza icyo gihe ndi bakinaga umudamu arangangamiye nabandi ndafuye ngo vuba va muri Kenya niko yambwiye ashaka ndamubwira basimba mbijo cyangombwa cyanjye ngende ndava muri Kenya aransingi arambwira ngo vuba cyane polisi taragufata wijyane hari umugore hariya uri mukubura soho tarango kijana unichunge hapo inje yari makuvura ndavuga uyu ariko ngirimo ni mucunge nini ntati kamba nawe rakubura ni nkanje ntake kuryo umuntu wa wishavuriye ngiye kwira mbona mbagaza iruhande aramuya ngo ni nini ndavuga ko se mubwira uyu vrema yambaye kamba mbiri nagatenge kora kubura ivumi rya munzu uyu se umwuka atifa kumubwira ndamubwiye ikibazo cyanjye miye natoka Kongo niko hivi na hivi arambwira ngo ke ngo icara anyicaza mu kazu kakamabisi akora ahantu akuramo agapapuro n'agakaramu yandikira umukuru wa immigration aravuga ngo mwumve abakomeye sabo mutekereza murabyumva aranditse aravuga ngo zamuka kuri etage ya 24 ugende ukoma urabona umuryango wa 10 ukomangeho niwe mukuru wa immigration muri iki gihugu umuntu wese uza kukubaza kugufata umwerekaga kanote ariko kuko nayandi mahitamo nari mfite na reka mfe kugenda ariko sinari nziziye yari kandi arangije ahita asubira nsanga arimo arakomeza afagiye naho type yumva amakuru aberaho yose ndazamutse nanjye muri asansere iranguruka nyingejejeyo mbonye namba 10 ndagenda komanze haza umukobwa ari ngo we urashaka nde mweretse agapapuro ngo ngo cunga ari rukanse mukanya aragarutse arankinguriye ngiye kubona biro y'umugabiraha
ariko uhera nkiriye umuryango uri umugabo yari yambaye marinette arahaguruka ava ku meza ye ansanga hariya arangije mweretse ka gapapuro ngo keti hapa ndicaye akuyemo marinette habari yako muzuri oh pole sana oh iruhusa ni mimi tu ngo ni njyewe wemerewe nyuma y'amezi atandatu kwemerera umuntu kuba hano kandi bati ni njyewe na ministre wa interior taundi afata kasha kubitamo arambwira ngo ube muri Kenya igihe ushaka naramanutse ngeze yase mbura wa mugore wazo kuvura ariko yari umugore kweri udashobora gutekereza abo ni bo bakomeye burya wa mugore ashobora kuba jijisha kubura ariko ariwe mujyanama ariwe icyo kigo cyose agifite burya mubona bagaragara ku ndebe ngo barakomeye bajya siwo rero iyo ushaka kwinjira muri politiki ubasha kuba ugenda urunguruka umenye icyumba kiba mwabo bantu iyo wahamenye ubugiye kuzingura umuntu yakwibaza ngo se turahagera gute sico kibazo aho twahagera gute biroroshye cyane iyo uri umwizerwa ku Mana ukagira ishyaka ry'abanyu ry'igihugu cyawe ry'ubwoko bwawe ugasenga ukabasengera imana irakuzamura nka Daniel ukagenda urogoya imigambi myinshi yakavuga bayiriho hari byinshi mwene abo bantu barogoye ariko ntibasakuza ariko ntibavuga ariko ntiba dukene abasakuza nabo barakenewe kuko baramenyekanisha ariko bigumaho ariko binjira muri babandi bahindura imigambi nabandi Bwana sifiwe sana. Amen. Turasaba rero, turasabira abana bashaka kujya muri politique. Bakubita umwuka bagiyugashi, murahari. Kugira ngo Imana ibinjize hari, ibaho umwuka wari kuri Daniel, wari kuri Joseph, abona abantu bazi kurotora inzozi. Abona abantu basobanura menemene tekel ufarisi. Bwana sifiwe. Amen. Abona abantu bahinduka igisubizo cy'abakomeye, yarangiza akakugira umukonseye. Hey, hallelujah! Hallelujah! Basobanura inzozi babura bazisemura bakabaza ngo nibande bakava ngo abo bazisemura baba muri prizo. Ntabwo baba mu mihana ntabwo baba mu mapare baba muri prizo. Kuko nabo bakorera ibintu muri prizo bihishe. Turasabira abo bahungu n'abakobwa kugira ngo Imana ibahe umwuka wa Yosefu muhaguruke tubasenge. Bahungu bashaka kwinjira muri politike n'abakobwa. Eh kandi cyo mbasaba ntimurebe gusa politike y'iwanyu Kongo urebe niyo muri Australia nuramukugiye uzaba umudepite muri America uzaba umudepite mu Bwongereza nawe naha muri Kenya muzakore neza uzabe chef bihera ku chef uzabe guverineur ntimurebe gusa iyo mwavuye murebe naho muri none se bazorobabeli bamoridikai tibari wabandi Bwana sifiwe. Turasaba ngo uwo mwuka wa politiko wamanuke. Uwo mwuka wa Bibiliya iravuga ngo ni umwuka w'ubutware. Mwami Yesu turase abamori hasi. Abamori ni umwuka w'uburezi, education. Education y'uyu munsi irafuye. Bigisha abana ibintu bibi cyane. Kirikiri umuzirimo zikorwa, abana bacu bigiraho nimbi. Nibura muri Afrika baracyahanyinyaza gatoya ariko hanze ubu mu mayita amwe muri Amerika bamaze kwigisha abana ko umuntu nta gitsina gira aracyiremera n'amashuri barimo baba ngo niyumva muri wowe ushatse kuba umukobwa vuba vuba baragufasha birangire donc kuba arabibigisha usigaye ubaza abana babwira ngo se mutinganye ni mwiza ngo nta kibazo ngo nawe n'Imana yamuremye niko babigisha
donc education yarapfuye mwari muzi ko abanyabwenge biyisari bo bahakana imana abanyabwenge biyisi kubera iki babigisha science ariko ntibabigishe conscience ntibabigisha umutima babigisha gusa ubumenyi kandi ubumenyi budafite umutima n'ubujije kubera iki iyo umuntu adafite Yesu azahinduka umuntu nk'abandi nubwo yaba afite ubwenge umugabo ukomeye Jean Paul Sartre ubwo nababwiye Sorbonne yaragiye yarigisha bamuhaye kwigisha yari umufilosofe kwigisha abana arimo abigisha kuri liberté ubwigenge libertinage bwari ubwa mbere mu Bufaransa abasore bo muri université bari ku Sorbonne arimo atanga conférence Jean Paul Sartre ababwira ko bagomba kugira umudendezo kugeza n'igihe bambara ubusa uri professeur yari muvuga muri conférence auditoire itangiye yaje kurangiza abakobwa n'abahungu bose bambaye ubusa bazenguruka umujyi wa Paris banyina bavuza induru base bavuza induru uwo wari mubwira ninde numu professeur un grand philosophe wambwira ngo uwo ngubo afite ubwenge ntabwo afite yagaburiye ubwonko ariko asonzesha umutima ubugingo burasonza turasaba ngo Imana ihagurutse abarezi dukubite umwuka w'uburezi satani yamanuye yazanye ariwo umwuka wa mori twafatanya gukubita umwuka wa mori reka tuwirukane turasenya umwuka wa mori mu izina rya Yesu turazana umwuka mwiza Imana ihagurukiza abarezi abahungu n'abakobwa bashobora kurera neza bakigisha abacu abana bacu neza bakamenya Imana bagatozwa inzira bakwiriye kunyuramo bazarinde basaza batarayivamo mu izina rya Yesu turasabira abo bana nabari mu bese mu izina rya Yesu amen irindi shanga bagomba gukubita hasi ni ry'abanyakanani imana yari yabahaye devoir ikome bwana sefiwe abanyakanani bajyanaga n'ibintu byose byitwa ubucuruzi umusozi wa economy kuko nicyo bakoraga cyane ibinagiye mbabwira n'ubuzima ni culture y'amoko kwararindwi icyo yatindagaho cyane ubucuruzi bwabo rero bwabagamo za maji nyinshi uburozi bakica abana kugira ngo bagire ubutunzi bagahuguza bakiba bakagirana amashari bakicana bakamburana ibyabo kugira ngo nuko abanyakanani bari bameze niyo mpamvu kera mwumvaga abantu bavuga ngo ubutunzi ni icyaha nuko bari barakurikije principe y'abanyakanani ariko uyu munsi ubutunzi bukora mu nzu y'Imana Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Inzu Salomo yubatse yayubakishije ugerenje n'amafaranga y'uyu munsi imiliyare 175 z'amadolari y'ubu. Miliyare 175. Nizo zari zarubatse urusengero rwa Salomo. Sa 75 miliyare billion 175 billion. Sari imbaraga z'ifaranga. Zari imbaraga z'ubutunzi amabuye y'agaciro amahembe y'inzovu za safire za sardoise za platinum y'amabuye akomeye meza yose za berile zari ku miryango za onksi y'amabuye meza y'igiciro yari mu nzu y'Imana kuki twaba mu mazu meza Imana ikaba mu nzu mbi Salomo yari yarabyumvishe ariko zari imbaraga z'ubutunzi dukeneye ubutunzi kugira ngo tubwire amasatelite amateleviziyo yacu dushire amasatelite mu kirere kugira ngo namwe mukore Facebook zanyu mukore YouTube zanyu nuvuga bya bindi batavuga titubifunge ugira ngo nibandi bazabikora ni twebwe tugomba kugira iyo vision ubutunzi bwacu rero bwaheze mu maboko y'abapagani mwari mubize buriya amafaranga abapagani bafite yari ayanyu kuko ifeza n'izahabu n'ibyande uruwande uri umwana wande iso atunziki ifeza none kucyukeni nuko hari abandi bayibye ku musozi w'ubutunzi w'amafaranga hari abandi bawuryamyeho tugiye kubakubita baturudishiye byeto inyundo hoya katiyusha tubarase byatunezeza cyane
nagiye muri Korea ngezeyo cyari giterane kinini cyane amba si giterane komtere ni nuguhura kw'abakozi b'Imana batandukanye duhura n'abacuruzi n'aba businessmen bakize mu matorero yabo none tugeze muri Korea nari kuwe n'umugabo witavye Imana muri Kenya n'ishuti yanjye ngo ni Kabachia Bishop Kabachia yitavye Imana twari ibyumba twari duteganye nawe none umzutse mu gitondo sanga umugabo ahagaze ku cyumba ku muryango arambwira ngo arandamutsa cyane aramanuye muri asanseri antwaje ibitabo ndabwira no arambwira ngo mbabarira winyimisha umuye karakagabo kagakore akarisha gutya ndagiye ngezayo Kabachia mbona nawe undaramuzanye noneho subiye muri chambre sanga inkweto zanjye zose ziteye siraje imyambaro namba yejo sanga yayimeshe noneho umunsi wo gutaha nshakisha kadorari nari mfite ijana ndavuga ibyo byose ya mbere y'umwana mwiza najya kukamuha kameme duturangizanyije nawe ndakabika kasoda noneho hari abapasiteri b'amatorane akomeye itorero ryo kwa Yongico ijye ba presbiterie ijye ba patiste n'itorero ryo ba methodiste na amatorero akomeye cyane muri Korea nuko baraje bazanye ekipe twese twari abapasiteri bavuye mu bihugu ijana iyo ni niwiti wake ibamo mu bapasiteri bafite abakristo barenze ibihumbi cumi hejuru utabafite ntuza muri iyo network nibyo oya nibyo uko niko kuri kuko si giterane tuzatujya kugira ni giterane na madame arabizi tukijamo kugira ngo tuganire experience waba ufite n'ikibazo ukabona uko waturira undi mugenzi wawe donc mwese mwa mufite amatorero akomeye tushobora gufata umwe gusa wishakiye ukamushira iruhande ukamubwira ibibazo byawe akagufasha nawe akakubwira ibindi ariko none tukagira igihe twicaraha buri muntu akavuga ibyo yagezeho ni imbogamizi yagize none abandi bakabazanya gutyo bari abapasiteri bakomeye ku isi ariko bazanye n'abacuruzi babo bakomeye ba miliyoneri urumva nyine twe muri Afrika twaritwaraga twe nyine abandi bazaga bafite abawo bakomeye twe natwe bazaza murahari uyu musozi tugomba kubazanya musozi w'abanyakanani tugomba kwambura abanyakanani ubutunzi mukabugira habwo ubutunzi mu izina rya Yesu none uwo munsi niteguye ko tujya kugenda nkamupfunda agasandolari baratubwiye ngo ndagira ngo tuba presente ababa protokoye iki cyumweru cyose uwanjye niwe watangiye baravuga ngo uyituragira ngo tubamenyeshe ko ari we directeur national w'ikigo cya telecommunication yo muri Korea Korea telecommunication telefone yaha ikomeni Safaricom president wa Safaricom mu gihugu noneho ngira ngo sinumvishe aruko ni cyongereza cyabo mbaza Kabachia Kabachia avuze iki bati ceceka nanjye wanje na mumenye mbageze kwa Kabachia aravuga ngo ni njyewe uhagarariye amato yose yo muri Pacifique yo mu gihugu cya Korea turarebanye na Kabachia nibuka ka $100 kanje reka mbabwire byatumye nshakisha kumenya amafaranga ahembwa nasanze ahembwa amafaranga gusa asanzwe hatarimo amabonisi n'ibindi byose yahembwaga ku kwezi ibihumbi 35 by'amadolari nari mfite $100 ariko nanje niko nari mfite none ngiye ikibazo nkamuhe sinkamuhe Histoire ntirarangira. Bwana sefiwe. Bwana sefiwe. Bavandimwe hari abandi uyu musozi w'ubucuruzi bawufashe. Niyo mpamvu mubona abakoreye abagira amatorero hose.
ntabwo ari leta izibaha na abakristo babo ba millionaire umwe gusa azahaguruka ngo ndasponsoriza amatorero igihumbi bamaze kumenye ko ubutunzi ari ubwacu atari ubwo abanyakanani amen ambo niba nakamwendera akaba isimbabwire ibyo ni byanjye ibyo ni mbabwire mbireke mbivuge okay none nagomba kujya gufata ibikapu ngiye mbona araje yiruka afunguye deja nari namumenye ndavuga yakwisubiyeyo vraiment arankinguriye yategereze ko kwasanseriza ukinjira yarangiza akagukandira ukazamuka wagafata iyindi hari izindi barufite zihuta ugasanga yageze ku muryango wawe none usanga raha araseka ni wa wundi murasanu ariko ndebye hari ukuntu yari afite agakova ahantu mbona ariwe aba arankingura umuryango afashe ibikapo byanjye abifashe ndamubwira tumva rero ndashaka kuguha umugisha ndashaka ko ari akantu kanjye ku mutima ariko bwo icyo gihe ndavuga reka nongereho yandi kuko narebye umuntu ngiye guha ndavuga reka nongereho yandi abe nka senksa none ndamubwiye mu by'ukuri akanagaturo ko gushima arambwira ngo no ngo mpembwe ibihumbi 35 ku kwezi ibyo nkubwiye ubikube kabiri amafaranga ngira y'inzu uko mbayeho ibindi byose batino batahubwo ni njye ugomba kuguha simbabwira ko yaha aho ngaho simvuga umva nanjye navuze byose ibyo simvuga aho simvuga mwabimenye sawa muri abana beza muze kumenya ibintu kare mugira umwuka wo guhishurirwa kandi ibyo wamenye nyine ni ibyo icyo si ikibazo rero indege yanjye njyewe abandi bagombaga kugenda uwo mugoroba ariko indege yanjye yari ejo baramfata n'imodoka banjyana muri hoteli mu mujyi bwari ubwa mbere mu buzima bwanjye mbonye hoteli nagenze mu mahoteli menshi kandi mwabwira ngo amahoteli koko nayagenzemo nayarayemo amabi ndaramumeza mwayisumbuye nayisumbukuruje ayo nayarayemo zinyenyeri zirindwi zitanu zitatu imwe na koroboti roje ya hano koroboti roje ya hariya Parkland aho banyibiye dok aho hose ndahazi zino kurara munsi y'igiti benga misa nsenga mu mubu ngezemo naho iyo hoteli niyo abakristo yitorero rya metodiste ariko y'abakristo bambaye agakarite k'icyumba ngeze mu cyumba mburaho bakize umuriro kandi mwabagabo mwe naragenze ndazengurutse binaniye nkoresha gatoroshi ka telefone none cyane y'ubwoba nimukize sanga icyumba nta gitanda nta kabati ndavuga ariko abantu frema nta muriro nta ndavuga buriya nuko abandi batashye ariko se nta nagakeka basi mu nda ndabitekereza ubwo ndimo umwijima mwinshi ndatangiye ndasenga ndavuga niko injiri ni vire tugomba kwemera ibyiza n'ibibi tuwapokeye kwa mukono wake mateso na nuko ariko ndavuga kamemere kambaze singa se n'umuswa mbaze basi banyereka amatarari nubwo narara ku aha ndamanutse hepfo ndababwira ariko nta matara nabonye tino atoke umusore araje turajyana nabo bari bampaye akantu kagakarite karimo utundu twinshi agize gutya akoze kuri kamwe amatara ngo wa agize kandi igitanda kiva iriya kiraza
gishashe akoze kuri telecommande akabati karahagara niko nari mfite ako none namubwira Sawuli akoze aragenda nadusha arayizana ariko none igihe cyo koga nibagiye kumubwira uko amazi ndavuga ati ibyo byose nabimenye naka nanjye nda ndideburiye kandi nibinanira ndarara ntuze ah singiye kwirwa ngorana shaka dushe mu abantu ariko nkamenya nkabonye ko ari icyumba cya dushe ariko se nkareba hari umwenge niki nda nta mwenge ntaki na yamaze amanukana ndasenga ndavuga hangaha nkeneye umwuka w'amasengesho kugira ngo Imana mbishurire ndasenga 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 ariko Imana muyitinye sinzi uko nagize byo ku gitanda cyanjye mbona naho hari yindi harya handitseho akantu dusha amazi amanuka hari yagira guke fyonzeho nkozeho numvire ngo cicicicici niruka njya kureba naho dusha ikorera mu gitanda urya iyo ni hoteli iyo ni hoteli iyo ni hoteli y'abakristo si y'abapagani kuko bamenye ko imana ariyo nyiri feza n'izahabu ariko iyo hoteli ntizamvamo n'ahandi zangenda hose nzashakisha sindayibona ibintu byose green bisa neza cyane ikintu cyose ukeneye nakoze ahantu mbona televiziyo iraje hariya mu gisika ntangira gukora koraho za emisiyo ziraza ndavuga ariko abakoreye abageze kure ariko nta kindi cyabageje kure ni faranga imana ibahe ifaranga ihagurutse abakobwa n'abahungu b'abacuruzi abagabo n'abagore b'abacuruzi ariko ntuzihererane amafaranga uzayazane mu nzu y'Imana twubakira Imana izo amen turakubita umwuka w'abanyakanani hasi mu izina rya Yesu umwuka w'ubukene umwuka utuma amafaranga ajya gusa mu batarakebwe mu bafilisitiya ayo mafaranga nagaruke mu nzu y'Imana naze mu bana b'Imana akira mu izina habwa mu izina gira gucya amaboko yawe mana icyo azakoraho cyose ugihumanure kizahabwa umugisha tubura mu biganza bye umuhe umugisha w'amafaranga mu izina rya Yesu urufaranga azakoraho ruzatubuke mukuremo imivumo y'iwabo inyatsizi iwabo ubukene bw'iwabo umwuka w'abanyakanani turamuhanurira gukira mu izina rya Yesu haleluya haleluya amen urumva kwirukana abanyakanani ni byari byoroshye kugira ngo umuntu wirukane ubukene bw'iwabo bisaba kurwana ariko wizere ko Imana yabukubise hasi iyo mizi yabwo ya karande ya yashigutse yavuyeho Bwana sifiwe Yesu ashimwe cyane utangire kwihanurira kuri umukire vuga ngo ndi umukire sinzakena nzakira nzatungisha benshi nzabisokoye umugisha amen ima umuntu wa mbere Imana yahamagaye wa mbere ikamukura uri wa Kalidayo yitwaga nde yari pasteri yari iki yari umucuruzi uyu tuzatwigana kwizera ko Imana ya Aburahamu Aburahamu yari umucuruzi ntabwo yari pasteri yari apotre yaracuruzaga umwana we nawe amwigisha gucuruza Isake nawe yari umukire Isake ni yari umukristo w'umukire
Iyo tuvuga ngo Imana ya Isaka ni Imana y'abacuruzi. Imana ya Abraham ni Imana y'ifaranga. Tuvuga ngo Imana ya Abraham ni yo kwizera n'ibibiliya biza nyuma. Daboro yari komeresa Imana y'abakomeresa. Imana y'abacuruzi. Niba utarabashe gucuruza, umwana wawe azacuruza. Umwuzukuru wawe azaba umuherwe. Amari wanyu ubukene, abumare n'abavwaze, abumare n'abandi, yubaka iwanyu. Muzirukana abaferezi. Uyu ni umwuka w'idini. Vuga ngo idini. Abantu bagakizwa ntibakizwe neza. Bakavanga iby'Imana n'imico yabo. Bagakorera Imana ariko bakorera kamere zabo. Uyu ni umwuka w'idini. Uwo ni umwuka w'abaferezi. Nuzajya kurwanya uyu mwuka by'ukoba ku baferezi. Witeguye kubirukana. Reka dusenye umwuka w'idini. Mu izina rya Yesu. Dusenye umwuka w'idini. Mu bana bacu. Mu bagore bacu. Mu bagabo bacu. Muri bene bacu. Mu bwoko bacu. Mu gihugu bacu. Mu isi bacu. Muri Afurika bacu. Muri Kenya bacu. Mu izina rya Yesu. Abishe Yesu saba pagani na abanyedini kandi bari bazi byanditswe. Uzatinya intambara y'idini. Nurwana n'umupagani uzamenye ko nta kibazo ufite. Ariko nurwana n'umunyedini uzahunge. Abanyedini ni babi. Umunyedini ni mubi. Ariko uzu umuntu usenga ariko akagira ishari. Umuntu agasenga nyamara akavuga nabi. Kanda kuzuzwa yarangiza ngo uragapfa. Ibyo bintu ntibihuye. Uwo ni umwuka wiki w'idini. Ni umwuka w'abande w'abaferezi. Bwana sefiwe. Kandi umwuka w'idini ntutinya kumwigaburo ryera. Urari gotomera ukagira ngo afite icyokere. Murabyumva? Umwuka w'idini impamvu reka mbabwire. Iyo turi muri deliverance twirukana abadayimoni, hari abadayimoni batagenda n'abandi bagenda. Ndakubwira itandukaniro ryabo. Abadayimoni musengera bakagenda ni imyuka mibi. Iyo muvuze izina rya Yesu irahunga. Ariko dayimoni utazugenda ni umwuka w'umuntu. Umwuka w'umuntu. Umwuka w'umuntu ni mubi cyane kuko nawe uza nka dayimoni. Urya ntutinya kuko uri munsi y'amasezerano. Uri munsi y'amaraso ya Yesu. Iyo uvuze ngo mu izina rya Yesu nawe urakubwira ngo mu izina rya Yesu. Uwo ni umwuka w'umuntu. Umwuka w'abantu uzanwa n'abandi. Uwo ni wo mwuka w'abarozi. Umwuka w'abanyeshari. Burya umunyeshari n'umurozi ni amahasha. Oya nibyo. Icyaha cya mbere cyatangiye si icy'uburozi ni icy'ishari. Kayini yica ryari ishari. Uburozi bwaje bukurikira ni burakurikira. Donc nubona umuntu ugira ishari aba ari umurozi. Ikindi gikomeye ishari ntiriza ryungwa. Kandi iyo umuntu agufitiye ishari ta abandi ntibabimenya ariko wewe muramenyana. Nicyo kibi cyaryo. None warangiza wabwira abantu ngo yaranyanga ukabura ibifatika. Mubana akavuga ngo ariko ni igitangaza ngo uyu muntu aza mbohotere. Ariko muraziranye. Agukorera utundu twiruhande wabwira abantu ntibabibone. Ariko mwemi muraziranye. Kandi none sinzamurambusa none abantu bakaza kubunga. Ntawuza wunga umwuka w'ishari. Uwo wari umwuka wari hagati ya Sauli na Dawudi. Ni umwuka utungwa na gato. Umwuka w'ishari rero niwo ni ugira imbaraga zawo ukurura umwuka. Umwuka w'uburozi ni iki? Ni esprit ime. Ni umwuka w'umuntu. Donc dore uko abantu bateye mu buryo muri ranke z'isi y'umwuka. Hari Satani Lusiferi. Satani Lusiferi agira
ibice bibiri hari batayo yavanye mu ijuru iyi ngindi baba marayika baguye bose bagira amakategori yayo hari abategeka ibihugu abategeka imiryango ababoha abantu ku giti cyabo iyo umuntu apfuye hari umudayimoni uzumugendaho iyo akijijwe uwo mudayimoni agenda kure marayika akamuba hafi yakora ibyaha umudayimoni akamwegera marayika akigirayo iyo umuntu rero apfuye ari umunyabyaha iyo apfuye umuzimu uragaruka icyo mwita umuzimu niki ni wa mudayimoni wabanaga nawe aza mwiyitirira ni umuzimu turabyumvikanye ni wa muzimu ariko uwo muzimu si wa wundi bimwe bakora ngo turaterekere imizimu y'abasogokuruza no ntibari basogokuruza ni umudayimoni bakoranaga nawe amaze gupfa none uramwiyitirira ya aba kuko yabanye na famiye yose azu umuryango wanyu azu kwisekuruza bibana uwo ni umuzimu voilà iyo ni batayo ya mbere ya satani batayo ya kabiri ya satani nabantu bamwihaye abantu bamwihaye bakamuha umutima abo nibo abambere nabanyeshari hagakurikiza abarozi murabyumva neza kuko abarozi n'abanyeshari muri ranke mu bipimo byo hejuru abanyeshari barasumba abarozi buje abarozi ni batoya kubanyeshari aho ni mu buryo bw'umwuka n'inzego z'umwuka hanyuma rero hakaza abandi bagiye muri za majini bindi abamizisiye batanze imitima yabo abatanze abanda babo ibyo byose ariko iyo ni kategori y'abantu kurwana rero niyi myuka niyigora kwirukana kubera iki baracyari munsi y'ubuntu amaraso Yesu yarabaviriye baracyatuka Imana ikabareka kuko iki cyihanganye izi ko bashobora gukizwa iyo mwirukanye rero umuzimu cyangwa se umwuka w'umurozi w'umuntu uyarabagora muvuga ngo mu izina rya Yesu nawe akavuga mu izina rya Yesu ni gute umuntu rero yirukana uyu mwuka nzababwira ngarutse mbabwire naho dore ikintu uzakora mbere na mbere igihesha umurozi imbaraga ni umwuka w'ishari icyo uzabanza kwirukana mbere yuko wirukana ngo nirukanye umurozi yubanza wirukana ishari kuko iyo ukubise ishari ubumukubise icyo muzakizirikane nujya gusenya umurozi cyangwa ziki yubanza ku ishari ukubita umwuka w'ishari mu izina rya Yesu wirukana nurangiza kwirukana mbabwira icya kabiri muzakora rero doruko bigenda mu isi y'umwuka nta murozi numwe gukirutoki wakuroga mudafite icyo mupfana kuko ntagira ubwo burenganzira doruko bigenda mu nyumve gucungura muri bibiliya bisaba mwene wabo wabugufi no kwica bisaba mwene wabo wabugufi nicyo cyatumye Yesu yicwa na Yuda yari mwene wabo wabugufi donc iyo hari abarozi b'ubwoko butatu aho sawa reka ndababwira mwihangane hari abarozi b'ubwoko butatu abarozi ba mbere n'ababizi neza ko baroga abo si benshi ariko batesa abantu abarozi babizi neza ko baroga ntabwo ari benshi muri nta famiye itamugira uwo munyumve neza iyo utamufite iwanyu muri famiye
umugira kwa baso wanyu mukamugira kwa basokuruza wanyu donc muri famille yo hafi uwo umwe urogabizi abarimo munyumve rero uko tuzabitsinda uwo murozi rero ubizi uwo ubundi ntaroga no nigikoma ngoma rakoresha ibi ndimo mvuga abarozi baraha barabizi oya nibyo nuko gusa batavuga ngo nukuri ariko barabizi Amen. Kuko Imana yambishuriye isi yabo kwikora. Nge naganiriye nuwo banyoherejeho kunyica yitwa Kasongo. Yari umusore ikisangane. Abarozi bose bimaniye Imana kisangane bari bamutumye ngo anyice ndimo ndirimba imbere. Inkota imva mu kanwa yari imwishe agenda hirima mu ntebe ndamuzana. Yarafite ikintu cy'umubumbe aravuga ngo nugifata urapfa ngifashe ukuboko kurabyimba ariko sinapfa kugira ngo twitwike twagitwikishe essence zamfashe amezi atatu Kasongo kumukuramo imyuka yose rero ibyo mbabwira ndabizi ubwoko bwa kabiri bw'abarozi nabantu baroga ariko bakaroga batabizi inconscience mu rujijo igihe cyose musenga nibo mubona kandi mu byukuri sibo baroga abo nibo benshi bise ngo nabarozi barya nibo wapfa guhumiriza ukamubona urya siwe nuri inyuma ye abantu benshi kandi abo nti barabibona ko bajanwa ahantu bakora ibintu none kuko bari muri subconscient bari hagati yo kubimenya no kutabimenya abo bari mu rujijo ukuntu akabona arimo arakoreshwa ibintu asinziriye cyangwa ararye cyangwa arajya ahantu agakanguka naniwe ariko ntamenye ibyo ari byo abo benshi nibo abasenga babona abo benshi nibo abantu bakekera nibo bitabaroze kandi bikabababaza kuko ntibabizi ko babikora ndaza kuvuga ibyabo mukomeze munyu gusa abo ngabo iyo babonye umuntu muzima umwegera akubwira ibyo abona na ukundo arakubwira ati ari igihe mbona ndimo nkora ibi ashobora kubikwemera ariko byinshi biramwibagira kuko asa nurota kandi nutarota abo ni muri subconscience bari mu kutamenya no kumenya gatoya ariko abo ni iyo bakomeje gutozwa kuko barya barabatoza bazagera mu kigero rero nabo babimenya bwana sifiwe sana abagatatu abagatatu bo bararenganye cyane kuko ni imibiri yabo abandi bitiza bakitiza isura zabo imibiri yabo mu nzozi ukamubona ukamuhantu hose amaze bikabababaza kuko atari abarozi ariko bitiza imibiri yabo ni gute rero bitiza imibiri yabo ni gute nari bari abaroga babizi batabizi bigenda gute Amen. Mbanze babwire ko abasenzi basenga hari ibirere bitatu. Hari ikirere cya mbere bafatire mu butumwa, hakaba ikirere cya kabiri n'ikirere cya gatatu. Abitwa abahanuzi b'ukuri bafatira ubutumwa bwabo mu kirere cya gatatu. Naho benshi bafatira mu kirere cya mbere. Ikirere cya mbere ni iki? Ni ikirere kirimo ingamba n'imigambi ya Satani. Niho headquarter ya Satani iba. Rero bafata berekwa imigambi ya Satani bakayibwira abantu ngo ni Imana yavuze.
abo nibo bahanura ngo intambara irabaye ibintu byakitse ko inimigambi satana abarimo ategura noneho niyo berekwa abo impamvu bagarukira muri cyo kirere ubusabane bwabona Yesu ni bugufi ni butoya bagira impano ariko ntibimbye imizi yabo ngo bayishire muri Yesu cyane rero batangira gusenga umwuka ubazamuruka bajyana ariko imizi yabo ikaba migufi bakagarukira mu kirere cy'ambere kandi aho niwe abahanuzi benshi bahekera ikirere cya kabiri Bwana sifiwe sana ikirere cya kabiri ni kirere cy'abera nk'aba ba mama n'abandi bapfuye bariya ni bazima bararirimba bafite ihumure bafite iki hari abandi bazamuka gato bakagarukira hariya bakagarukana umunezero bakavuga ngo bavuye mu iyerekwa mwabasaba message bakayibura bo binezerewe gusa icyo ni kirere cya kabiri bagarukira muri paradizo bakumva indirimbo ziriho atmosphere n'ubwiza buriho bakagaruka ku isi bavuga ngo beretswe mwabonye iyihe message ntayo n'ukuramya imana gusa hakaba ikirere cya gatatu ikirere cya gatatu nibo biri ivuga ngo ni ibikoresho by'isuku byiza haba ngo biyejeje ngo imana ikoreshe imirimo y'agaciro mu gitabo cya Timoteo ngo mu nzu y'inyumba haba mu bikoresho harimo iby'umumaro muke n'ibikoresho by'agaciro abo ni babandi imana itazikora ibintu itababwiye buri gitondo umukristo umukozi w'imana buri gitondo imana ijyana roho ye ku ntebe yayo iyageze ku ntebe yayo aho nahera hahera ahavana igitekerezo cy'umunsi nibyo Paul yavuga ngo tugira gutekereza kwa Kristo buri munsi agira igitekerezo cya Kristo uyu rero ni uzumenye umugambi uri mu mutima w'Imana aragenda gasobanukirwa gahunda Imana ifitiye igihugu abo si benshi abo ngabo barahambaye ntibapfa kuvuga ngo Imana yambwiye Imana yambwiye Imana uzi uko ivuga Imana yaravuze isi iraremwa Imana iravuga umucyuraza Imana iravuga inzira ziracika inyagikika mu kabiri urakikunguta ngo Imana iravuze habaye iki ikitwereka ko Imana yavuze hari ikintu kiba abenshi bafatira message mu kirere aba rero mu kirere cya mbere nibo berekwa abarozi bo muri kategori ya gatatu nabwiye bajya batizwa imibiri bababona vuba cyane ugasanga umuhana wose wahindutse abarozi bishoboka imana dukorera tibishoboka ko abantu bose bababaruze no niba abandi dore uko babaruzi bakomeye bagira bakoresha abantu babiri iyo bashaka kujya muri ya kategori ya kabiri yababimenye batabimenye baragenda bakareba muri famiye yanyu umurozi urimo barangize bakamubwira ngo turashaka kudutegurira abo uzasiga umaze gupfa murabyumva neza noneho muri barya bazasiga bagatoranyamo abantu nk'icumi n'abangahe kuko siko bose baza bashobora amashuri barya noneho kubera autorisation munyumve neza mode passe y'uyu muntu bafitanye amaraso n'isano basanga ari umuzayifata azasenga igicaniro cye cyarakamye bakamuhamagara bakamushika bamushika kitaba yitaba none akaza mu nzozi ariko sinzozi aba bahagaze imbere ariko kuko akingirijwe n'agacu gato k'Imana ku buntu bwayo ntibapfa kumukoresha ibintu byose ngo abyemere bimwara byanga ibindi akabyemera abandi bakemera gutyo biterwa n'intege nke zabo cyangwa se no gukomera kwabo ariko abo ngabo bari hagati n'abarimo bategurwa kuzaba abarozi naho kategori ya gatatu n'abanyantege nke bakoresha imirimo yose y'umwanda kandi niwo bagaragara nibo bitwa barozi iyo rero ugiye gukubita umuntu mu gitondo ngo arayundoga ukubita umuntu utabizi
wangaza umuntu utabizi utuka umuntu utabizi nawe nyiri kuyamenya arimo arasekari agarami aba babiri bombi rero mbabwira iyo babonye abantu babigisha bakabasengera bakazana ubyutse muri bo ikintu cya mbere bakora mu basengera mu batandukanya n'umuntu wese iyo ushaka kwirukana baruzi munzi wanyu cyangwa mu bana bawe ndiye kazaba umurozi muri famiye yawe urufata amavuta ya Elayo acanwa amavuta ariyo yose y'ubuto ukayamusiga ku mukondo we ukamusharira umukungwe we ukamutema umunyonyo w'umwuka ukavuga ngo ngukuye kuri nyogokuru ngukuye kuri nyoko ngukuye kuri so ngukuye ku bandi bose agukoreshe mu ijoro hari ikintu bita ngo ni point de contact hari ikintu muhuriyeho swate yibye umwenda wawe cyangwa umusatsi wawe cyangwa inzara zawe cyangwa amaraso yawe yo mu gihe cy'umuhango cyangwa kandi kawe n'amacandwe yawe n'umusatsi niyo mpamvu iyo ugiye muri salon de coiffure kwiyogoshesha cyangwa waba defilize iyo urangije wihakana wa musatsi wose urava ngo uyu musatsi umvuyeho mu izina rya Yesu suwanje kuko upfa kuva bakawutora uwo musatsi rero iyo bawukozeho mu ijoro barari wawe nta myenda mwari mwabura ugiyese ngo bayijana ruko ari abakene no bayijana kugira ngo izababere telefone rezo niba gutelefona kuko ari umwambaro wakugiye ku mubiri uritaba dore uko bigenda rero buri cumweru cyose jyureba ibintu byawe byagiye cyangwa nibitagiye uvuge ngo umusatsi wanjye ndawihakanye inzara zanjye ndazihakanye amacandwe ndayihakanye imyenda yanjye yatakaye ntazi ndayihakanye mu izina rya Yesu iyo byihakanye barahuhamagara bakakubura uko niko kubadesha ibi mvuga barabizi Amen. Amen. Rero iyo umuntu w'umunyamahanga acyatse kuza kukuroga wewe ntashobora kukugeraho mu ijoro baraguha barakuzuminga barangiza ipica yawe bakayohereza mu isi y'abarozi uwo muvukana agahitahura nayo ikidomeka nawe noneho wa mundi w'umunyamahanga akabwira mwene wanyu ngo ntiza mode passe nijire kuri uyu muntu uko niko umurozi wahanda ashobora kukuroga ntiyakuroga ngo gushobore adaciye muri mwene wanyu niyo mpamvu gucungura byakorwaga na mwene wanyu wa bugufi ayo na marealite y'umwuka ni gute rero wagira ngo umurozi w'iwanyu atazagutanga Eh? Aho. Umva mbabwire rero. Birashoboka ko nta murozi numwe we wuzi biwanyu. Ariko dore uko bigenza. Uzafata amazina y'abantu biwanyu bose muri famiye. Bashiki bawe, bakuru bawe, barumuna bawe mama wawe papa wawe ntuzizere numwe tubanze twumvikana ntuzizere numwe uranyumva neza papa wawe mama wawe bashiki bawe banyogosenge baramubawe ya famiye yanyu bo mwasogokuru cyangwa kwa papa wawe ubashake wandika amazina yawe nurangiza Burumwe wese uhere kuri nyoko naso umwihakane. Umubwiye ngo njyewe ndi uwa Kristo. Umukungwe wanje ufatanye na Yesu. Murumva. Bibiliya iravuga mu gitabo cy'Abaheburayo ngo Yesu ntagira isoni zo kutwita bene se. Icyo giye wavukanye na Yesu.
umukungo wawe nukwa kajabika usharire data kajabika waramzaye ariko kubwa magara yanje no gukunda imana ndakwihakanye. Urakoze.